Ndubwire mama ukamushaka. Ariko Sanda wagiye ureka njyewe nkagufasha, njyewe urabona nta kintu nagufasha. Sugo urabona wamfashe iki? Genda ubwire mama aze ndamushaka wotewe. Mama, ngwino Sanda ararembye kandi arambwiye ngo nakubwiye. Aka kanya mvuye yose aka kanya ararembye. Yego ko nanjye ungirira bimeye gago ngubu reka dutugire kureba uko ikibaye. Kose ngubu ko umwana wanjye abaye iki kuko. Mama ngaho rero. Reko se mwana ubumenye iki kuko. Mwana we nyumvira no kuri pe wamwiro wongera urazamuka. Keriya Kam zanira kaka basete karimo agatambaro ngiye mushireho. Oya mwana wanjye hanga. Banguka Keriya banguka. Reka nze ndebe ko nabushyiraho tuzi dukonje ubona umuriro wagabanuka. Ihangane mwana wanjye uzakira. Dore nkungu so yarantaye, musaza wawe yaragiye, nta no kumenya agakuru ke, ariko sungubu kuko azagaruka rya sungu igihe bagendeye ntabwo wazi ko basize undemanye koko. Karame wowe ushaka n'agakoma mwana wanjye reka ze ndebe kurajya kugura agasukari hanyuma ngo tekera agakoma wenda kaguhembura. Yesu we y'amafaranga nyina yataye hehe, reka njye kureba aho nandi kogereza wenda asanga ariho nayataye, ariko sukari yo nayindambirijeho yonyine. Ubu ngubu ni nyabura biragenda gute? Uwo mwana wagira ngo ndiko kitagira isukari koko bonse kataragishobora n'uburwayi bwe ntabwo mbizi. Bene kuje ariko si wowe uryama ukagira ngo ndebe byose gusa kariho ku meza. Uryama ukageza saa sita. Sense. Io direi solo qui per dare passaporto. Kiteye gitese nakubwiye nawe ndi bwa buce nyuma ikibazo dufite muri rwanda urabizigendere byari ibintu ndabiretse kuko ndabona urinda umbaza ngo ufite ikibazo uyoboye ikibazo gihari ntacyo cira mu mayange muri make mbabwire njye nakubwiye yuko ubuzima bwo kuba gutya kubungaburira inyama ukangaburira ibyo ushaka byose nta mahoro mfite nta kintu byamarira. ntase wabuze iki muri ubwo bw'ikibazo njye nakubwiye icyo nshaka kandi waracyumvishije Deveni
sinzi ikindi kintu nshakaho rero. Urambwira neza. Ko Juru mfite ikihe kibazo? Mbwira. Ariko se be, Yego. ubu uramaze mufite ikihe kibazo? N'imyaka tumaze nta kana ntacyo. Ubu ubona nishimye koko. Ese ikibazo ni icy'umwana. We nta kibazo uba ufite, uba unezerewe. Reka tuganire. Icyo kibazo ntitugifatanije. Kwitora ukarakara umuntu arimo ku meza. Oya, ndumva ngerenze ubwenge bwanjye. Kandi we nta kintu bigutwaye. Njye si uwo mwana ndamufite. Gusa se nturutira abahungu barindwi. Dukora iki se? Ko nakubuje ubizi. Mva mubwira igitekerezo mbega mubwira. Reka mbwira. Nubitse igitekerezo. Kandi mbera muteze yombi. Ntabwo wanyemerera tukazajya muri rufine. Hehe. Muri rufine tukajya kuzana akana kakiri gatoya. Rufine, gendeni, kuzana umwana. N'ubundi nakubwiye ko utajya unyumva wa mugabo. Ntabwo unyumva, ntabwo unyitaho. Niko. Uwo mwana se ni uw'amaraso yacu. Uyu umwana wese ureze kiri uruhinja hinduka umwana wawe. Ngenzana mwose n'ibere ryawe. Hanze se ubu bizagaragara bitishiri. Nawe byumva neza. Be basinyemereye ko ibyo uzabikora. Ntabwo nkunda. Ndagukunda. Urankunda. Nicyo wambaye. Nyemera ko ibyo bintu tuzabikora. Amazina yanjye agahinduka hano hanze banyise amazina. Byemveni banyise amazina menshi. Amazina yanjye kuganye ntabasha kubarura. Ihangane mbere. Ihangane rwose. Ngaho bino. Kereka nunyemerera ko ibyo bintu byemeye. Ngwino nyine ndakubwira aho umuntu. Ndamubwira. Ibyo bintu reka mbitekereze. Sibyo? Mu gitondo n'igisubizo. Umutima wanjye umaze kunanirwa. Umutwe wanjye umaze kunanirwa. Singiye numva meze nk'umusazi hano hanze. Kandi kubera we byemveni. Ngwino mbwira ikiri. Juru wanjye hano. Sinkukunda se. Ese nakubwira iki? Reka tujye kuruhuka mu gitondo ndakora igisubizo. Sibyo? Nta kibazo. Shania. Bimeze bite mwana? Bimeze neza, wihangane ntabwo naguhamagaye. Ewe, wabona umwanya nasi ubundi wari uri mu biki? Uzi ko umuntu yanapfa ntimubimenye mwana? Uzi ko nsigaye muri Kigali? Sigaye ukora i Kigali. Ese abantu bakora i Kigali bibagirwa abo mu cyaro mwa? Mba ndi busy. Ewe, uri busy. Uri busy mu biki se? Harya ngo ukora mu biki? Muri alimentation y'i Kigali. Muri alimentation? Yego. Ukaba ushaka kundanya akazi kameze gute shana? Mba ni akazi keza, agahemba amafaranga menshi. What? Kazi iki? Manager. Kuba manager? Manager w'iki? Alimentation. Oh, yewe. Aho naza nawe kumbwira yewe. Bwashize wigeze kumamagara umbwira ngo akazi ko mu rugo. Koko nubwo twasuzuguritse ko ntabwo twagezeho kuba abayaya n'ukuri. Umva nyine banguka pe. Nzaze ryahise ahubwo mwana. Ryari? Yego. Wa kabiri. Arya ngo ukorera Kimihura sinzi umuntu yigeze kumva bivuga. Kacyiru. Wagiye Kacyiru? Sawa ntacyo. Ejo kuwa kabiri se ejo nzaza ngo ndatega ntuzakuraho telefone ntuzabe nk'abanyamujyi. Nujya navuga ko uzampamagare. Sawa ntari bisheri.
Se wowe sibyo yawe Serie kambe kirisha bigenze gute ndetse cyambwiye bigenze gute be nezutese ese wowe Kuryama bwana cyuko kamera nk'umuntu warose. Mbega inzozi. Inzozi? Yego. Ariko baba we zinkuye umutima. Sebe, usigaye sinakubwiye. Ntabwo ujya unyumva icaka. Nsikutanyumva. Usigaye urya mukarutana sinakubwiye umutima wawe waragiye. Usigaye urya mukaruta bw'abakobwa bwose bw'irya no hino. Sinakubwira kandi ijuru. Kandi ndabugiye gusa. Urihuta genda hose ari abantu ndi gufasha. Uri kugira ikine urimo gukora iki? Afite umwana warwaye. Umva mubwira bienvenue. Ndakubwira ukabubwiza ukuri. Izo nzozi ntabwo zishaka na gato. Muganga bazanyugirira. Nakubwiye usigaye warahindutse. Cara mubwire shuri. Gusa sinakubona ukuntu birebesha. Usigaye urota abagore. We nakubwiye ngo nta n'ubuki nyitayeho mu buzima. Reka cara mubwire shuri. Wakibihangana. Ubusizo nzozi nibyo uri kumbwira bihurira. Niko bimeze. Bese narindi kuruta uwo mukobwa. Umutima wose ufuta. Shuri wakibihangana. Senge merereye basi. Wanteza amatwi. Wabaye iki? Reka nigendere. Komeza muri izo nzozi zawe zidafite umutwe na kare. ngo niba ari buncishe mu jisho kandi ko imisatsi nayitunganyije se niteye neza yambaye neza se ndabona bitoroshye ubundi iyo banga kunyingurana ku manzira muri 2 3 bibaza iki Mwiriwe mama Uraho mwana wa ko nari guherutse Ese mama ko mwanze kunyingura byagenze gute ntabwo ari kukwirangiza mwana wawe ntabwo urakora no kumva indirimbo z'Imana ntabwo nakumvise iyo mpamvu ntabwo nabimenye ko ari wowe kumana ariko mwari muraho yewe turaho ariko nawe singuherutse sore waragiye hehe Rega mama mba ndi mu kazi kenshi niyo mpamvu natukunda kuboneka mushiti wawe nawe rero amaze igihe arwaye ariko ubu komana yawe amaze koroherwa rero hariya mu cyumba genda tambuka ujye kumureba siko nawe yarwara Keri Arya filime ya Kurufi yigeze uyireba? Shake ni nziza filime ya Kurufi. Ndabona ahubwo se Ndayifite muri telefone kaze ngikwereke. Akira Kurufi. Afite mukasi. Uramuzi? Nari mu bite. Twajwe basa neza shazumva umwana mwiza. Ari Queen, salamu Queen. Lekari. Ushobora. Meze neza. Asanga ko narwaye muze. Ariko ntacyo uraje. Nishimye. Sandikoroherwa. So wararwaye bikomeye birenze bigeze aho ngaho. Shabiyorera nari mfuye pe ariko Imana yarahabaye. Gasa nawe warwara. What? Queen. Ntiwavuze gutyo? Ntarwara se ndi umuntu. Ntabwo nari nzi ko cya kibuno cyagenda. Komana yanjye. Queen. Ibi byambayeho uzi ko nawe byakubaho? Nawe wambaye umubiri.
kareka njye ntabwo narwara ngo ngere aho ngaho ikibuno kigende. Queen igihe ubona naratutse imana. Queen please kambaza waje kunsura cyangwa waje kunshinyagurira? Ndabona unambaye n'agakotere gakashiri wanjye niko wirirwa wambara, niko wagize itorosho yo mu rugo. What? Ikoti rya sheri wawe wowe iri nawe se ufite sheri w'umupolisi? Iri ni ikoti rya sheri wanjye Ganza, yaransuye mu gihe nari ndwaye ararenze igira. Ahubwo reka mvanira no kukubwira inkuru nziza. Njye na Ganza turitegura kujya mu murenge, twari dutegereje ko noroherwa none Imana yabikoze. Wowe unjyana mu murenge? Uzanjyana mu murenge umbajije? What? Wari kumbwira gutyo? Ahubwo kambe ngiye. Nzagaruka nje gushyingura. ese byemvene ibyo bintu bitwaye hehe? Ariko njye nabone umva nkubwire ibintu byose sinakubwiye, ibintu byose utangiye kubitungura. Dore ibikapu umva nkubwire ibyo bintu ndakubwiye ngo nawujyana bino bintu. Jewe narakwicaje hasi ngo tuganire ku kibazo. None giye wahera utundi ibintu ndakubwiye naho bijyana. Nenge kuri umudamu inshuti yanjye arahiriye urumva n'igihe umazeyo ndakubwira ngo ibintu bisubize se ndavuga ngo bisubizeyo. Urumva wahera utwara imitungo utwara ibintu byose ubishyira ziriya ndaya zose urumva ntabwo nabyemera. yewe ngiye gufasha wa muntu igira yasenye narotabye ibi nanjye ndari hasi ntabwo nabyemera byemere igihe wahera utwara imitungo ntabwo yaka yes bienvenue bienvenue ndamwishe